Mbanje rero kubasuhuza mbifuriza umunsi mwiza wahariwe umugore. Nkuko byagarutsweho n'abambanjirije insanganyamatsiko y'uyu mwaka iragira iti dufatane urunana twubake umuryango utekanye. Mu Rwanda rero tukaba twaragize amahirwe ubuyobozi bwacu buharanira kubaka ubushobozi bw'umugore duhereye cyane cyane ku bakiri bato. Akaba ari niyo mpamvu akenshi uyu munsi tuhuza no gukeza inkubito z'icyeza, bakaba ari abana b'abakobwa batsinze neza mu bizamini bisoza ibyiciro by'amashuri bitandukanye. Mufashe rero dushimire abakobwa 27 turi kumwe nabo hano ndetse n'abandi bazahemberwa mu turere dutandukanye. Muranyemerera tugaruke ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi ivuga iti umutekano w'umuryango. Ntidukwiye rero kumva gusa ko umuryango utuye ahatari intambara cyangwa amakimbirane ari wo muryango utekanye. Umuryango utekanye bufite imibereho myiza muri rusange, ni umuryango wateguwe kandi nawo ukaba wariteguye kubana neza nka ruriya rugero rwa James na Janine. Ni umuryango abawugize basobanukiwe ko u Rwanda ruhera mbere na mbere muri bo. Ni umuryango usobanukiwe kandi ko umwana ari ishema ry'umuryango. Bityo rero ugafata icyemezo cyo kubyara abo ushoboye kurera n'igihugu gishoboye kwitaho. Bakarindwa kugwingira, bakaba abana batekanye, bagakura neza maze bakarangwa n'ubumenyi kuko twabahaye nk'umuryango. Nk'uko mubizi natwe nta usarura aho atabibye. Ni umuryango usobanukiwe akamaro ko guha abana b'abahungu n'abakobwa amahirwe angana. Ni umuryango uha agaciro ibiganiro hagati y'abawugize, haba mu bijyanye n'ubukungu, imibereho myiza ndetse n'ibindi byemezo. Nkomeje rero urutonde, ni rurerure cyane sinarurangiza, ariko ndizera ko twese nta n'umwe utifuza kuba yagira umuryango nk'uwo nguwo. Nkuko natangiye mbivuga, ntitwakwizihiza umugore ngo tureke kuvuga umwana w'umukobwa, kuko niwe uzavamwo ya nkingi, wa mutima w'umuryango utekanye afatanije na mugenzi we w'umugabo. Impamvu gukeza abakobwa bikorerwa mu ruhame ni ukugira ngo dutere imbaraga abatsinze ariko n'abagifite intege nke kwiga cyangwa gutsinda neza babonereho urugero rwiza. Ni n'umwanya wo kongera kuganira ku bibazo bikibangamira imyigire y'abana bacu cyane cyane abakobwa, tukanabishakira umuti. Bana bacu rero inkubito z'icyeza, nongeye kubashimira kuba mwaratsinze neza amasomo yanyu. Amanota meza mwabonye muyakesha kwiga cyane, uburere n'uburezi bwiza, mubikomeze kandi mubitoze n'abandi. Ubwo mwagize amahirwe yo gukurira mu gihugu giha amahirwe angana abantu bose, twizera tudashidikanya ko uzakomeza iri hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, bityo mukera imbuto nziza z'umuryango ushyize hamwe. Babyeyi, bayobozi, bafatanyabikorwa, umunsi mpuzamahanga w'abagore udufasha kongera kuzirikana intambwe igihugu cyacu kimaze kugeraho mu iterambere ry'umuryango n'igihugu muri rusange. Gahunda ya guverinoma yacu y'imyaka 7 ifite intego yo kugira umunyarwanda ushoboye, ufite ubumenyi, ubuzima bwiza kandi ubayeho neza mu muryango utekanye. Murumva rero ko dufite uruhare rukomeye mu kubaka umunyarwanda tuvuze haruguru. Umwaka ushize ubwo twari turi muri iki gikorwa nk'iki ngiki mu karere ka Nyabihu, hari ibyo twari twaganiriyeho ndetse tunabitana nk'umukoro, ndagira ngo mbisubiremo kubera ko urugendo rukiri rurerure, turacyafite imbogamizi. Umukoro wa mbere ukaba wari
wari ugushaka umuti w'ikibazo cy'abangavu baterwa inda abambanjije abivuze ingaruka bibagiraho haba mu gihe cyo kubyara ndetse no kurera babana babakomokaho. Mu gushaka umuti rero dukomeze gutekereza ku muzi w'iki kibazo duhereye no ku bantu babatera inda baba ari abo bangana cyangwa se abagabo babashuka babaruta. Umukoro wa kabiri nawo wari ujyanye no gukemura ikibazo cy'isuku nke mu muryango. Dukomeze gutoza isuku abana bakiri bato tuyifashijwemo na ba mutima w'urugo bityo abana bazakure nabo babiharanira. Umukoro wa gatatu wari ujyanye n'ikibazo cy'imirire mibi igwingira no kutumva neza gahunda mbonezamikurire y'abana bato. Birakwiye ko dukomeza gushyira mu bikorwa inama tugirwa mu kurwanya igwingira ry'abana tukitabira gahunda mbonezamikurire y'abana bato yashyizweho n'ubuyobozi bwacu. Umukoro wa kane ari nawo wa nyuma wari uwo gukemura amakimbirane mu muryango. Bigaragara ko imbaraga zirimo zitari nkeya ariko nagira ngo nsabe by'umwihariko inshuti z'umuryango, gahunda z'iyobokamana zitandukanye, abunzi, ababyeyi b'abagabo n'abagore, twese hamwe dufatanije dushake umuti urambye wa kino kibazo. Twite cyane ku biganiro bigenerwa abasore n'inkumi mbere y'uko bashyingirwa cyangwa bashyingiranwa, tubategure kandi babyarire mu muryango utekanye. Mu byegeranyo rero bikorwa cyane cyane mu burezi dusanga inzira ikiri ndende, ni nayo mpamvu twifuje kongera kwibutsa no gushimangira inkingi eshatu twihaye kuva twatangira ubukangurambaga, arizo kugana ishuri, kurangiza ibyiciro byose biteganyije no kuba indashyikirwa mu gutsinda neza. Dushimishwa rero nuko umubare w'abana b'abakobwa abagana ishuri ugenda wiyongera kubera uburezi bw'ibanze bw'imyaka 12 bwegerejwe ababyeyi n'abana. Ariko turacyakeneye gushyira ingufu mu ireme ry'uburezi, kurangiza ibyiciro byose kandi abana bakaba abahanga banatsinda neza. Ibyo twishimira ndetse nibyo tugikeneye kwitaho no gukemura, byose ntitwabyishoboza twenyine. Munyemerere rero nshimire abafatanyabikorwa, to the partners. It's once again a pleasure and honor to have you here with us today as we gather each year to celebrate the International Women's Day as well as award the best performing girls. It's also an opportunity to look back and celebrate the success we have gained in protecting and promoting women and girls in Rwanda. Your partnership and support of our programs and campaigns over the years and in many ways has a significant contribution to the young girls' confidence building and good performance. Despite the success that we can all attest to, a deeper analysis of current statistics still tell us that a lot more needs to be done. As you all remember, in this campaign we started together more than a decade ago, we still aim to ensure full enrollment, retention, and excellence in performance. And I'm confident that together we can achieve these objectives and ensure lasting impact in the lives of our girl, child, and women. Ngana rero ku musozo ndifuza kubagezaho. Ngana ku musozo ndifuza kubagezaho ubutumwa bwihariye babyeyi dusangiye kurera. Turi mu mwaka tugiye kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi, tunazirikana kwibohoza kw'igihugu cyacu. Ndagira ngo nibutse imiryango ko ari yo rerero rya mbere ryigisha umuntu gukunda igihugu no guharanira ubumuntu. Dutoze rero abana bacu indangagaciro zo gukunda igihugu no kurwanya ikibi icyo ari cyo cyose, bityo dukomeze kuba mu gihugu cyiza n'umuryango utekanye. Namwe barezi dufatanya kurera, mfashe uyu mwanya ngira ngo mbashimire kubera ubwitange n'urukundo mukorana
umurimo wanyu. Muri twese nta utarabanyuze mu maboko, dushimira cyane rero umurimo mukora n'imbuto mwiza zubaka u Rwanda. Abana bacu b'abahungu n'abakobwa, namwe rero ndagira ngo mbibutse ko ari mwebwe duhanze amaso nk'abagize umuryango w'ejo. Nunze mu ryo uhagarariye UN yavuze, nigeze no kunavuga, tubahanze maso nibwega muzaba ibisubizo bw'iki gihugu muhereye aho mutuye. Mukomeze rero gukorana umwete kandi mwongere ubumenyi, munakomeza kubera bagenzi banyu urugero rwiza. Bayobozi bacu nabo umuryango ni wo shingiro ry'igihugu, dufite inshingano rero zo kuherekeza mu cyerekezo twihaye cyo kubaka umunyarwanda ushoboye ubayeho neza kandi utekanye. Soza ndashimira kandi ubuyobozi ndetse n'abaturage b'akarere ka Nyamasheke by'umwihariko abatuye umurenge wa Kagano, mwakoze kutwakira neza. Twese nk'abanyarwanda dukomeze kwitabira ibikorwa bijyanye n'ukwezi kwahariwe iterambere ry'umugore nk'uko byateguwe n'inzego zibifitemo inshingano. Dufatane urunana twubake umuryango utekanye. Murakoze, mugira amahoro.